nyinshi magana abiri ni uburyohe bw'abanyarwanda kuri byose kandi bifite ishingiro kuri byose kandi kuri bose. Bityo rero abo Rwanda ruzaba uburyohe, ruzaryoha uburyohere bose ibihe byose, nta vangura iryariryo ryose. Ni Barafinda Sekibo Fred, perezida wa RUDA, umusaza w'ukuri, umusaza ureba kure, umusaza w'imyaka 250 mu bworo ariko urebeye inyuma akaba ari umuvubuka w'imyaka 47.